Reka tugaruke mu makuru yacu yo kuri isa sita bakunze bakomeje gukurikira Ihumure Online TV dutangiye tubasuhuza mwese aho muherereye mu duce tugiye dutandukanye tw'igihugu uherereye mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba tutibagiwe n'abadukurikira baherereye mu mujyi wa Kigali tubifurije ibihe byiza ndetse no kugubwa neza ikaze mu makuru yacu tugiye kukugezaho kuri iyi saa sita rero by'umwihariko dukunda kwibanda cyane ku birebana n'intambara ku isi hose ariko by'umwihariko tugaruka cyane ku bibera mu karere k'ibiyaga bigari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni byinshi rero tuba tugiye kureba, ni byinshi tuba tugiye kuganiraho, ariko wowe udukurikiye ushobora kuba wakicwa n'amatsiko. Icyo tugiye kureba rero none ahangaha nuko i Burundi ibintu bikomeje kuba ari bibi cyane, abasirikare bakomeje kusana bakora imyigaragambyo imbere ya perezida wabo Ndayishimiye. Ni biki rero bari gupfa? Twatanze amakuru tuvuga ko Abarundi bafite ikibazo gikomeye cyane nk'uko perezida w'u Burundi Ndayishimiye nawe yaje kubitangaza. Yavuze ko abasirikare bazajya bapfira muri Kongo batari abajenerali cyangwa se abaofisiye, batari n'abasirikare bafite amapeta akomeye ngo batazajya bashyingurwa i Burundi, ahubwo ngo bazajya bashyingurwa muri Kongo. Ibi ngibi rero nibyo birimo gutera imyigaragambyo cyane bigateza n'impagarara hariya mu gihugu cy'u Burundi, aho abasirikare benshi baba bapangwa kujya mu rugamba ariko ugasanga barabyanga kwerekeza muri Kongo kubera ikibazo gihari, aho noneho baba bashaka gukora imyigaragambyo ikomeye cyane hariya mu Burundi. Ngo perezida Evariste Ndayishimiye avuga ko Abarundi bicirwa muri Kongo cyangwa n'abahemukirwa bagakomerekera muri iriya ntambara ntacyo babamarira. Bivugwa ko n'abagerageje kwerekeza ku mavuriro ntago bitabwaho neza nk'uko bikwiriye, nk'uko abarwanyi ba M23 ndetse n'indi mitwe yose ifatanya na M23 ariko bigenda. Baba ngaba rero nabo barimo kuburana bavuga ko batitabwaho na leta yabo itabahereza agaciro nk'ako bakagombye kuba bafite nk'ingabo z'igihugu. Ni ibintu rero bikomeye cyane hariya mu Burundi, ni amakuru akomeye nubwo muba muri kubyumva uko mubyumva mwebwe ntago ariko biri. Ni ibintu bikomeye cyane, abasirikare barimo gukora imyigaragambyo cyane. Rero mu makuru yacu uyu munsi nibyo ngibyo tugiye kuza kuganiraho no kubirebana n'intambara iri mu karere k'ibiyaga bigari, aho perezida Antoine Tshisekedi arimo kwanga ibiganiro bikomeye cyane, kwicara ku ntebe imwe ndetse na M23 ngo baganire barebe ko bahosha iyi ntambara. Mu minsi itatu ishize nibwo Evariste Ndayishimiye yagiranye ikiganiro na M23 abasaba ko bahosha intambara bagakurura amahoro, ariko M23 irabyanga ntiyabimwemereye. Benshi rero batekereza ko kugira ngo Ndayishimiye atange kino gitekerezo cyo kuba yaganira na M23 ari ukugira ngo akunde abone inzira ndetse n'amahoro yo kugira ngo anyereze amabuye y'agaciro akura mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Niyo mpamvu rero ngashobora kuba yaratekereje kuganira na M23, ariko abantu benshi bavuga ko M23 yahise ibimenya ubwo ikamwangira muri ubwo buryo. Mu busanzwe rero iyo intambara iri mu bihugu cyangwa se harimo amakimbirane, abaturage benshi bivugira ibyo bashatse, hari abavuga yabo, hari n'abavuga iby'ukuri, ariko muri make ukuri guhari nuko perezida w'u Burundi yaganiriye na M23 abasaba ko bamuhereza amahoro ndetse bagatanga umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi ngibi rero nibyo by'ukuri. Abantu benshi rero y'intambara iraba murabizi ko bakunda gukoresha amagambo menshi yagiye atandukanye, benshi bavuga uko babyumva ndetse bavuga nuko babitekereza, ariko icyo kuri cyo gihari nuko nguko nuko bimeze.
rero ubwo Perezida Ndayishimiye nanone yakundaga kugaruka ku kintu cyo kubwira abaturage be ngo kuva yatangira kuyobora igihugu cy'u Burundi, yaramaze imyaka 6 akiyobora, ngo yararimo kwiga uko yateza imbere igihugu cye, yarari kwiga uko yateza imbere abaturage be ndetse n'ubukungu bw'igihugu muri rusange. Rero yabibwiye abaturage be kenshi, ntago yakoresheje rero amagambo ashimishije ubwo babwiraga ngo mu myaka 6 maze ku buyobozi ngo nari ndimo kwiga uko twateza imbere igihugu cyacu. Birumvikana ko rero abaturage be bahise bumvamo nk'ikibazo gikomeye cyane, kuvuga ngo perezida wacu burya ntago yarazi ibyo akora, ntago yarazi ibintu yararimo kutwigiraho. Nyine urumva kenshi igihugu cy'u Burundi abaturage bacyo bari mu mazi abira, niko nabivuga, ndetse bashaka gukora imyigaragambyo ku rwego rukomeye. Rero Perezida Felix Tshisekedi nawe akomeje gusaba ndetse no gutakambira ibindi bihugu abisaba impano zikomeye cyane, harimo imbunda z'ibifaru kugira ngo bakomeze kwiyambura ndetse no kurwanya umwanzi M23. Ibyo yaje gutangariza nanone nibyo yaje kugarukaho ubwo yerekezaga muri Amerika igihe yajyaga gufana umupira wahuzaga ibihugu byombi. Felix Tshisekedi rero yakomeje avuga ko akeneye kugura imbunda z'ibifaru ndetse no kugura abasirikare benshi kandi bafite imbaraga mu rwego rwo kugira ngo bakomeze guhashya ndetse no kurwanya M23. Avuga ko rero nta mishyikirano ndetse nta n'amahuriro ashobora kugirana n'uyu mutwe wa M23, ngo ntago ari abantu bo kwicara ngo baganire na Felix Tshisekedi Antoine. Ibi ngibi rero nibyo nanone biza kugarukwaho cyane n'abashakashatsi, bavuga ko Antoine Tshisekedi adashobora kuba ashaka ibiganiro hagati y'uno mutwe wa M23, ahubwo ngarashaka intambara, cyane ko akunda kuvuga ko ashaka kwigarurira uduce twose twafashwe n'uyu mutwe wa M23 ngo hongere habe Tshisekedi. Ni ibintu rero byinshi biba bikomeje kuvugwa hano mu karere k'ibiyaga bigari, amagambo ni menshi cyane mu minwa y'abantu. Ni ibintu byinshi rero tuzadukomeza kugarukaho. Nkwibutse ko yari Ihumure Online TV, komeza ukande subscribe, ushireho inkunga yawe, ukande like kugira ngo tujye tubana mu makuru yacu ya buri munsi, buri saa sita, buri mugoroba ndetse na buri gitondo. Tuba turi update kugira ngo duhite tuguhereza ibiri kuvugwa cyane by'umwihariko. Rero reka twerekeze hariya mu karere, reka twerekeze hariya muri Iran ndetse na Amerika, ubwo ibintu bikomeje kuba bidashimishije nanone, aho Trump nanone yeguye nanone akavuga ko ashobora kurasa kuri Iran bikomeye cyane, mu gihe Iran idashoboye kurekura Hormuz cyangwa se idashoboye kumvikana na Amerika. Abantu rero nanone babashakashatsi bakaba bakomeje kugaruka bavuga ko Trump agiye gutakarizwa icyizere ndetse agatakarizwa n'igitinyiro kubera imbunda nyinshi akoresha arasa kuri Iran z'ibifaru zikangirika. Umutungo wa Amerika ngo utangiye kujya ugenda usubira inyuma. Ibi ngibi rero nanone bikaba byagarutsweho n'abashakashatsi ko Perezida Donald Trump agiye gutakaza igitinyiro ndetse n'icyizere yagirirwaga n'isi muri rusange. Ni ibintu byinshi bikomeje kugaruka hano ku isi, mu ntambara ndetse no mu makimbirane y'ibihugu n'ibindi, ariko byose tuzatubikusanyiriza hamwe tubikure hano ku Ihumure Online TV, kandi subscribe.